Mu kwezi kwa munani mu Rwanda twizihiza umuganura. Ushobora kuba uhise wibaza uti umuganura ni iki, ese watangiye kwizihizwa ryari? Umuganura watangiye kwizihizwa mu Rwanda ku ngoma ya Gihanga ngomijana mu kinyejana cya 11, uza kongerwa imbaraga na Ruganzu wa kabiri Ndori mu mwaka w'1510 kugeza mu mwaka w'1545, ubwo yabohoraga u Rwanda nyuma y'imyaka 11 ruri mu maboko y'abanyamahanga. Ubwo n'abanyabungo bari barakuyeho imihango yose ikomeye mu Rwanda. Ijambo umuganura rikomoka ku nshinga kuganura, bisobanura kurya cyangwa ukanywa ku musaruro bwa mbere. Uwo musaruro umuntu yashoboraga kusangiza abandi, babo bavandimwe, inshuti cyangwa abaturanyi. Icyo gikorwa kikitwa kuganuza. Kuganuza ntibyabaga mu muryango gusa, ahubwo byari mu mugenzo ukomeye wabaga mu mihango y'umuganura uhereye ibwami. Inzira y'umuganura ni iki? Ese yakorwaga gute? Inzira y'umuganura ni imwe mu nzira y'ubwiru muri eshanu zerekeye ubuhinzi, ikaba imyiteguro igizwe n'imihango itandukanye yakorwaga umwaka wose, igasozwa n'umunsi mukuru wayoborwaga ku rwego rw'igihugu n'umwami n'abanyamihango b'umuganura, ukazakomereza mu batware no mu miryango. Ushobora kuba wibaza uti imihango y'umuganura yakorwaga ite? Imihango y'umuganura yari itanu kandi yakurikiranaga mu buryo bukurikira. Umuhango wa mbere wabaga kwaka amasuka ibwami, wa kabiri ukaba guturutsa imbuto, wa gatatu ukaba kujyana umurorano ibwami, wa kane ukaba kujya kuzana igitenga ibwami, wa gatanu ukaba kwakira amasaka n'uburo. Uyo mihango ikaza gusozwa no kuvuga umutsima no kuganura, hanyuma bigakomereza mu batware no mu miryango. Uko iyo mihango ari itanu yose hari ukuntu yakorwaga. Umuhango wa mbere wo kujya kwaka amasuka ibwami twavuze haruguru, umwami abisabwe n'umwiru yahaga umugisha amasuka azahingishwa mu mirima yabugenewe. Ayo masuka y'amaberuka atarakora hasi akayoherereza abahinzi bo kwa myaka ihuro mu Bumbogo, ubu ni mu karere ka Gakenke. Ibyo byakorwaga mu kwezi kwa munani ariko kwa Kanama. Ayo masuka agasanganizwa ingoma n'impundu mu Bumbogo. Umuhango wa kabiri wo guturutsa imbuto, turabibutsa ko guturutsa imbuto ari ukubiba imbuto bwa mbere. Ni umuhango w'umuganura wo kubiba bwa mbere zimwe mu mbuto nkuru z'u Rwanda arizo amasaka, zikabibwa mu kwezi kwa Nzeri mu nkuka. Ubusanzwe imbuto nkuru z'u Rwanda zose zari amasaka, uburo, inzuzi n'isogi. Hakurikiragaho umuhango wa gatatu ari wo kujya kuzana umurorano ibwami. Ni umuhango wo kujya kumurikira umwami imbuto zeze, wakorwaga muri Mutarama amasaka n'uburo byeze. Ibwami basyaga amasaka n'uburo bwazanywe n'abanyamuhango b'umuganura, bakavuga umutsima bakawuhakurira mu twibo tubiri. Umwami n'umwamikazi bakarora. Kurora ni ukurya k'umwami. Umwami n'umwamikazi rero baroraga inshuro enye basomeza amata y'inyubahiro. Inyubahiro ni umutwe w'inka. Hakurikiragaho umuhango wa kane ari wo kujya kuzana igitenga ibwami. Umwiru w'ihuro kwa myaka na Musana yajyaga ibwami kujya kuzana igiseke kinini cyane. Icyo gitenga cyajyanwaga ihuro kigashyirwamo imyaka izakoreshwa mu muganura. Igitenga turabibutsa ko ari igiseke kinini cyane. Hakurikiragaho umuhango wa gatanu ari wo kwakira amasaka n'uburo
Iyo mihango yose igasozwa no kuvuga umutsima no kuganura. Hakurikiragaho iyo mihango yo kwakira imyaka yabaga yeze kandi yatangiriraga ihuro igakomereza mu bindi bice bitandukanye by'igihugu. Urwo rugendo rwerekezaga mu murwa werejwe w'umuganura rwaherekezwaga n'imihango itandukanye kandi byose bikayoborwa n'abiru b'umuganura. Iyo imyaka yageraga ibwami habagaho umuhango wo kweza inkono no kuvuga umutsima. Ibyo byakorwaga n'umwami, umugabekazi n'abiru b'umuganura. Uwo mutsima bawuhakuriraga mu cyibo, umwami n'umuryango we n'abanyamihango b'ibwami bakaganura. Iyo mihango y'umuganura yakomezaga mu batware no mu miryango. Umuganura ko waje gucika ryari? Umuganura waje gucibwa n'abakoloni mu mwaka w'1925 ariko wongera gusubizwa agaciro na leta y'ubumwe bw'abanyarwanda mu 2011. Kuva icyo gihe leta y'u Rwanda yashyizeho ikiruhuko cya buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa munani muri Kanama mu rwego rwo guha agaciro uwo munsi. Mu kwizihiza umuganura dusangamo indangagaciro zo gukunda igihugu, ubupfura, gukunda umurimo, ubumwe n'izindi ndangagaciro zifasha kurema umunyarwanda nyawe, umunyarwanda w'umutima. Umuganura utuma abanyarwanda barangwa no gutabarana, gufashanya, gusabana, kwizerana, kujya inama, kubana no kugira ubushuti, ariko cyane cyane kugira ubuntu. Tuganure kandi tuganuzanye. Abakuru n'abatoza, mutoze ishyaka ry'u Rwanda. Ngendikazadi.